Rakazi, Wahikazi, uri Minisiteri y'Ubuzima, tugiye kubagezaho ku cyorezo cya Marburg giteye, ndetse muze no kubaza ibibazo, ariko noneho ibyo ni ibitekerezo kuko ni ikibazo cya twese. Nk'uko mwabibonye rero mu makuru twabasangije, ni uko hashize iminsi mike tubonye iyi virusi hano mu Rwanda, ndetse guhera kuri igipimo cya mbere haza no gukorwa n'ibindi bipimo mu buryo bwo gukurikirana ibyorezo. Tuza kubona ko hari n'abandi bafite ubwo burwayi, akazi karakomeza n'ubu tuvugana, hari ibiri gukorwa. Iyi virusi ya Marburg ni virusi isanzwe izwi kuko imaze igihe kinini yagiye igaragara mu bihugu bitandukanye. Hamaze kuba ibyorezo byishingiyeho birenga 13, ariko ni ubwa mbere yarigeze hano mu gihugu cyacu uko nabivuze. Uburyo rero bwo kuyirwanya no guhangana nayo nabwo twaritebuyemo uko twitegura n'ibindi byorezo, ariko buri cyorezo kigira ibyacyo, kigira umwihariko wacyo. Ni nayo mpamvu dutangira tunagisobanura, hanyuma tukanabaha ibiri gukorwa, tukabaha imibare uko igenda iboneka, ndetse tukazajya duhura namwe kenshi kugira ngo ibyo tuzi amakuru dufite namwe mwe muyafite kuri urugamba namwe mu rurimo turimo twese. Virusi y'umwihariko wayo ni uko ubundi ntikunda kubaho cyane, bayita mu rurimi rw'amahanga rare virus, ntikunda kubaho cyane, ariko iyo ibaye ibashije kugera mu bantu ubundi ikunda kuva mu nyamaswa inkende zizwi ndetse n'uducurama. Mwese muzi ko na virusi zindi twagiye tubona hari aho zihurira buri nyamaswa, hari ibivaho bitujyaho, hari natwe biva ku bantu bijya ku nyamaswa n'aho dutuye, niko si imeze. Rero iyo igeze ku muntu hagati y'iminsi itatu ishobora kugenda bikaba byagera ku minsi 21 ishobora kutagaragaza ibimenyetso. Hari abo biza vuba, muri rusange usanga mu cyumweru cya mbere rw'ibimenyetso bigaragara, ibimenyetso bitangira bisa n'iby'izindi ndwara tuzi cyane cyane indwara ya malariya n'izindi, niza ari umuriro mwinshi ndetse usa nk'utunguranye, akaza umutwe ukabije cyane, kubabara ingingo, imitsi, imikaya, ndetse bikaba byagera no mu rwungano ngogozi, umuntu akaba yacibwamo, akaba yaruka. Icyo ni icyiciro cya mbere, uko iminsi igenda ariko ibimenyetso bigenda bihinduka bitewe n'uko umubiri ugenda wangirika. Ni nayo mpamvu kuyirwanya rero bisaba kuyibona vuba ukayivura. Uyu munsi rero tuvugana hari abayigaragaweho nk'uko nabivuze, imibare ejo twarayiberetse. Uyu munsi hari ibindi bipimo biri gukorwa ku bantu benshi bagiye bahura n'abarwaye, ariko imibare twabahaye ejo ntabwo irahinduka. Nayo ku batayibonye ndumva twanayisubiramo yuko hari abarwayi twagize ibyago kurusha abarwayi 6, ndetse hari n'abandi 20 bagaragaweho n'ubwo burwayi. Dufite rero abahuye nabo benshi, ibyo bita abo bita mu contacts, nabo buri munsi umubare uriyongera tugenda duhamagarana cyangwa se dushakisha. Za contacts bamaze kuba benshi hafi 300, ndetse ushobora no kwiyongera, ariko bigenda bitandukana uwo bahuye nk'uko duhuye. Ushobora kuba mwarahuye mukanaramukanya cyangwa se munabana mu nzu cyangwa yari umurwaza cyangwa ari umurwayi, biratandukana. Abo uyu mubare mbahaye muri rusange ibyo birahinduka iyo dukurikirana icyorezo rero cye n'umugenzi. Ikindi twababwira ni ibiri gukorwa kuva laboratwari nkuru y'igihugu yabona ko iyo virusi ihari kuri uwo murwayi twahereyeho, twagiye dushakisha abo bahuye ariko tukanibaza virusi yaturutse hehe. Kugeza ubu ntabwo turarangiza icyo gikorwa cyo kumenya, gishobora rimwe na rimwe no kugorana kuko usubira inyuma ushakisha,
aho uburwayi bwagaraturutse ariko icyo nta nubwo ari nacyo kihutirwa cyane kihutirwa no kumenya aho uburwayi buri aho bugeze tukabuhagarika ndetse abarwayi tukabavura mu buryo bwose bushoboka byaba ibyo dufite aha mu gihugu n'ibyo tudafite byose tukabibaha kugira ngo hatagira uwongera gutakaza ubuzima indwara igira ikibazo cy'uko uyirwaye ashobora kumuhitana ku gipimo kiri hejuru ugereranyije n'izindi ariko aho yagiye igaragara kwivura kare vuba byongera amahirwe yuko abarwaye bashobora gukira biva hagati ya 25% na 89% ku ijana kuba yaguhitana urumva ko ari n'intera ndende bishoboka kuko bimuviye kuvura cyane hakiri kare ushobora kurengera ubuzima bwabo benshi barwaye kuba atararwara rero birashoboka ko haba hari uwahuye n'uburwayi muri abo n'abandi tutaramenya niyo mpamvu tubwira abatwumva gukurikiza aya mabwiriza ubonye umuntu ufite bya bimenyetso umuriro mwinshi kubabara umutwe bikabije kubabara mu mikaya mu mitsi mu ngingo ndetse no gucibwamo ushobora no kwibuka ko hari uwo mwahuye ufite n'ibyo bimenyetso nabyo byongera kuba wakeka ko indwara wayanduye ukaba wakwihutira guhamagara wa 114 cyangwa se ukitabaza ubuvuzi mu buryo twashyizeho bwizewe bwatuma umuntu tumubona hakiri kare kuko indwara ashobora kwitiranya n'izindi nyinshi ikindi tusaba ni uko abaturage bagira umutuzo bagakomeza imirimo yabo bakoraga kuko indwara itandukanye n'izindi twahanganye nka COVID-19 ntabwo ari indwara yandurira mu mwuka nk'uko iyo twahanganaga nayo yari imeze ni indwara yandura iyo ukoze ku matembabuzi cyangwa se amaraso iyo uyirwaye ufite ibimenyetso cyangwa se ugakora ku myambaro n'ibindi bikoresho byagiyeho iyo virusi binasobanura impamvu ari ngombwa kwirinda gukoranaho cyane cyane iyo ibyo bimenyetso bihari kuyifite cyangwa kuwo akoraho ibyo bijyana n'isuku ni nabyo twakomeje kwikiranya ari nabyo namwe twabasaba yuko mwadufasha gukomeza gutambutsa kenshi iyo habaye icyorezo abakwize ibihuha nabo baba benshi twagira ngo mwebwe muze kutubera abafatanyabikorwa beza bo guhangana n'ibyo bihuha bimwe na bimwe usanga bigamije kurangaza cyangwa se no kuba byanatera n'ibibazo ku cyorezo gukura mu mutima bitari ngombwa nubwo ari icyorezo gihitana ubuzima ariko twizeye ko mu gihe gito twagitsinda baravuga ngo ibuye ryagaragaye riba rikisha isuka birumvikana twabajwe nawe n'ubuzima twatakaje ariko dushyiramo ingufu nyinshi turaza kurengera ubuzima bw'abandi benshi muri uyu mwanya rero numvaga ngewe nasukira aha tukaza kwakira ibibazo n'ibitekerezo byanyu kugira ngo tuze gucunguza umwete natwe dufite umwanya utari munini ufite akazi kenshi nk'uko mubyumva tuze gusoza mu gihe kitarambiranye murakoze